Nibyo ndi kwibaza. Nibyo, birumvikana, ni ikibazo gikomeye cyane, ariko None se ubwo gukora Jaffe? Reka tubishyire Urabikora iki? Reka tubirekere inzego zibishinzwe zibikurikirane. Uko byagenda kose, abamwishe bazamenyekana. Mwabana umwe ngo umwanzi agucira akobo, gusa Imana ikagira gutya ngo ikagucira akanzu. Filime noneho yacu Urw'Ibanga isohotse uno munsi, ariko umugore rwose wa Kamarade yakamejeje ati murumuna wa akazi kamunaniye, ati nanjye kurya, gukora iki byananiye. Ese mwa bantu mwe dufatanyije kureba ino filime yacu Urw'Ibanga dukunda cyane, season ya mbere, EP ya 23, iyi filime ni nziza cyane pe. Gusa ariko mwa bagore mwe, abagabo banyu bajya ku kazi mugashaka kwinjizamo barumuna ibintu bibi, ntubyihore kuko ntabwo aba ari ibintu byiza. Kunda umugabo wawe. So gusa njye mpora nibaza ni se iyi filime yacu Urw'Ibanga izarangira ute, bizagenda ute? Gusa njyewe nkomeje kubabwira yuko mba mbona iyi filime izarangira rwose Kamarade bamutwaye umugore we, Mira ari kwibanira n'umugore wa Kamarade rwose. Gusa twakwibaza ati se Mutoni we bizagenda bite ko agikingiranye muri ruriya rwobo? Koko Uwiteka azamanuke rwose amukingurire nawe asohoke. Mama wa Mutoni rwose murabona ko umva ibintu byakaze. Murebe episode rwose muyikunze cyane, muyisharinge, ngewe munkorere kuri iyo buto ya subscribe, ya like, share, comment, kugira ngo muntere comment mumbwire ese mwebwe mubona iyi filime izarangira gute. Gusa njye mbona ari ibindi bindi. Filime ni urucabana, filime nziza nyarwanda. Nzajya mbakorera, njye ntabwo nshaka kuzitirira filime, ahubwo nzajya mbakorera icyo twakwita nkaho tuzajya tuganirira kuri iyi filime cyangwa se n'izindi filime, harimo Inzira y'Umusaraba, Umusore w'Umukire, My Heart, izindi filime nziza cyane ziri kubikora muri ino minsi cyane, harimo Urw'Ibanga turi gusangaho ku mwanya wa kabiri, iri kuzikurikira Inzira y'Umusaraba. Ni filime nziza cyane iri gusohoka, kandi Kamarade yanditse filime agendeye ku nkuru zibaho, kandi namwe murabona ko izi ni inkuru zibaho. Njyewe rero icyo mba mbasaba ni ukunkandira, njye mba mbasaba kunkandira kuri subscribe gusa na like na share, comment, kugira ngo tujye tubana mu mavideo yandi. Ninjya nkora video ijye ikugeraho, uri mu bantu ba mbere iyo video igezeho. Ikintu rero nkusaba ni ukunyandikira muri comment ukanyisanzuraho, tukaba inshuti, ukajya unyandikira muri comment ukambwira ati kora ibi n'ibi, kora kuri iyi filime, dukore commentaire kuri iyi filime. Gusa iri muri filime nziza mu Rwanda muri ino minsi ziri kubikora cyane, yuko iyi filime nayo iri muri filime nk'eshatu za mbere zikunzwe hano muri iki gihugu kugeza na n'ubu, kandi ni filime ikiri kuri episode ya mbere kuri season ya mbere, EP ya 23. Urumva ko iri muri filime ziri muri class imwe na Umusore w'Umukire, Inzira y'Umusaraba. Ni filime zikiri hafi kandi ziri gutanga show muri ino minsi. Urabona ko ni filime rwose zikunzwe cyane. So rero njyewe muba mukurikiye ni umusore w'Abanyarwanda wacu mukunda cyane. Mujye munkora subscribe, munyandike muri comment, ariko n'ukuntu muba mubibona bimeze bite mu buzima, twiganire, tube inshuti. Nshaka kuzuza umuryango w'abantu 1000 muri ino minsi, ku buryo nzajya na uploadinga video nkaba ndi sure yuko aba audience banjye aribo mwebwe munkunda cyane, nanjye mbakunda cyane, turi kumwe 100%. Munyandikira muri comment, tukaguma tukibanira gutyo gutyo, mbaha show namwe munkanda subscribe. Njye ikintu nsabwa ni ukubaha ibintu, ni ukubaha filime cyangwa se ibiganiro cyangwa commentaire ku mafilime. Mwe ikintu musabwa kuma nta kindi, ni subscribe, like, share na comment, tukaguma twikundanira. Nawe rero nimba ari ukigera aha ngaha, nimba ari ukinyumva, kanda buto subscribe, share, like and comment, kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, n'amavideo nzajya nkora yandi azajya kugeraho ni mu wa mbere. Reka ngira ati reka nereka kumara umwanya wawe, nkusezere, ubundi duhure mu mavideo ataha. Bye, ciao ciao, ibihe byiza.